N'abandi bameze nk'ayo bagisha inama bameze nk'ibigoryi, nzajya nzibasenyeraho. Gusa sinuruka atamfata yabakira se umugore ntiyamugize nabira hasi yamuyobozi ngo ni icyuma ngaho ni ubwoba byo birashoboka, ntabwo bishoboka ngira ngo nabyemera. Kano ngire muhamagare wenda rimwe wasanga ari ikindi hari ikibazo wenda yagize. Ibaze umuntu utamfasha. Aha maze usigaye kubitwa sha gute wasaruye ibi gute se kandi ariko tagize ubundi tutagiye kwirengagiza gushaka umugore nyine agufashe ngo ushyiramo umugozi n'uwo mugore namufata mu kuzirikaho kugira ngo ubone uko ubana nawe. Aha wababajwe n'iki muri make? Aha ayo pole disi, ihangane nushaka uzapfe. None njya kuye nk'umutera inda, njya kuye se nk'umutera inda. Oya binumvikane neza ko atari njye wagushutse, ahubwo washutswe nuko wamuteye inda, ahubwo watinye ko bagufunga iyo ubivuga gutyo. Aha nazo nzi turabana se. Yo disi njya wihangana, ahubwo uravugisha ukuri se? Yesu we, kuba ugiye gupfa nabi se sha. Aha ahubwo wewe kugira ngo ugire inama, we nsanga ahandi tujye kuganirira, tujya kujya mu kabari, we utebuka uhansanga njye tujye tugira gute tuganire, nkubwire inama nziza, ugire inama nzima. Wowe se we ese uzaguma gutya? Oya wipfa kuza wewe vayo natwiza inama mbi nakugira. Tebuka wewe, tebuka kandi marira n'amayinite nkufora buke buke. Erega kazarusenge ndahari mpaka kugeza igihe abakomana yanjye n'abandi bameze nk'ayo bagisha inama bameze nk'ibigoryi, nzajya nzibasenyeraho. Isusu n'amutera n'amaguru. Ashaka kongera kungira inama nk'izangiye ubushize. Urimo uritonganya mu biki? Yesu mbere y'urusi wagera sha mwana, uzi ukuntu harashije n'iminsi ngana nakubona. Ubwo mwana gira nganiriza vuba vuba ungire izo nama. Umugore akaza kugira. Aha ngambwira rero urugo rumeze rute rero? Sha rurahagaze nyine uko ubizi ko ruba rushinze. Uko rumeze ariko urwanjye rwo ruba rwari rushinze. Habaye iki se kandi noneho twabimbwa wenda nkajya ngo buragure kugira ngo uze tubone ko twijya kwingana agacupa. Ariko mwana burage kuki ibintu byose bikubwira ukumva ko ari burage? Oya ibintu byose ntabwo njye njya mbigira imikino, ahubwo se wowe byagenze bite mbwira. Kuva rero ukankubwire ngire gutya muzane wa mugore. Aha Mwamugejeje si aho kugira ngo abe ari njye wafatwa nk'umugabo, uzi ko ari njye wafatwa nk'umugore. Ndetse aho ngaho wikirirwa wivuna njye ndi wewe atamarikira ikarita itukura agaca gatakajya iwawe nashaka uwundi rega uzi ko uri ikigoryi. Kumwirukana. Akuyobore gutyo biba hose. Ariko se ko nabonye ari kuri imigeri imwe urusoro wagira ngo azanyice. Rega niwe madamu emera rero ukora neza. Ariko se akandi kanama naba nungura. Aha Ko gikunda kuryama mbere yanjye ari njyewe uri guteka. Muri make niwe mugore. Wazabugishiriramo akicara hari ikintu byaba bitwaye. Agapfa neza burundu. Mbese kuki ankubita akenda kunyica? Ubuze uburyo numva umugongo umeze. Ntabyo nakumva kuko nari mu rutirigongo rwawe. Ariko mwana, wagereka guseserezanya bigeze aho. Reka gisuse, reka nkubwire. Wajya ariko kumushaka, nkubwire, nabwiye wowe uriya mugore umurebe kuriya sigise uvugishije ukuri. Ubundi wamushatse, ubundi ubishaka? Narabishakaga se ko ari wowe wabinshyizemo? Nabigushyizemo gute? Sinagufashije gutera inda? Ahubwo ntabwo uzi ikintu kindi cyaje kuntangaza. Uzi ko wamubonaga kuriya ari mu kabari, ukagira ngo ni umukobwa muzima, wenda iwabo ni ahantu haciriritse, naho ni ukunanirana, yananiye iwabo. Uravugisha ukuri? Babuze iki se ko ari ntacyo? Aramvuna, akaba aribo baza bakanjyana kwa muganga. Amugaza bivuriza ko wamugaye se sha? Ahubwo ngire njya kumesa imyenda y'abana hakiri kare. None se mwa ubwo umbwiye ko umugore akuyobora gutyo? Ahubwo kangira vuba, ngende ngereyo guteka. Wewe mwirukane. Reka ngereyo. Wowe mwirukane ariko. Ako kanamubwiye ni We genda wowe mwirukane. Baza kubikora. Wewe uko bimeze gutyo sizaza kogara umugabo mugira inama, mbona ari kubyumva neza. Aha amahoro nzarusenyera, uko bizagenda kose nzarusenyera ariko.